bagabo mu mwigikoma mbabwiza ukuri na uza uzakinywe uri ntarya ni kwa konde bafata ntuza ni selfie niki video call Yaano nago ari video call ntuza bino eh uri ko ni selfie ariko washizemo no Nari mberetse iPhone. Kakaboro bakita ngo tuye bakobwe bakunda Snap. Snapchat. Mugabo mwigikoma nkubwiza ukuri uzafata Snap. Ufate igikunuza igikombe uyifashe gute. None uzareba ino minkanyari. Uzayibona ari uko usomyeho. Naho uri kunywa inzoga we. Agacupa bameze ati. Sejamana nuko nano. Wika nkumbuza. Agacupa uragafata. Uretse uragafata. Kagira gutya hanyuze ukagira gutya kongera ugatereka no ugasubira kuri computer ugatuna umuvu ngo nibitekerezo birara nawe rero ariko rero nanone uranyuzwe ku bintu wampaye cece umugabo w'inzoga ari utuntu mbese urumva hari icyo nago twindyoshya birara ariko reka nkubwire icyambere cy'umugabo w'inzoga ubundi akeshi twinge nk'urugero ni nk'abantu cyama nzindutse urumva cyama nzindutse amenya amasaha y'akazi ari bukorera agataha hakirika cyangwa akaryama nzindutse kubera iki atari bukore ikindi cyakabiri kuko burya bona none wanywe inzoga ukarenza tujye tuvugisha ukuri wica akazi wica akazi niyo mpamvu dushimira leta yacu leta y'ubumwe yashyizeho kunywa resi kabata amasaha yanaya muzajye mufunga kugira ngo mubashe kujya gushaka umugati w'ababyeyi cy'abana icyo kintu twaravivuye okay tuvuye kuri icyo kintu cy'abantu njama nzindutse tuziranye usibyo ko abenshi barenyeterera urumva njyewe nta kuntu ariko nabibaze nk'umuntu w'umugabo utashye saa kumi n'ebyiri sibyo wenda tuvuge ko nta televiziyo ufite cyangwa se ntugiye kwigisha abana urumva wenda ngo ubahe ntuza wamuwaka wabaze ati babahaye ibihe nyine ni dovare ubibakoresha ahubwo ugasanga umugore arimo guhata ibirayi cyangwa se arimo guteka imboga wicaye iruhande arimo gukaranga inyama ati ko zihumuye ati madate z'ubwo ngubwo ako kanumva gutinda urumva ako kamera ukabura kameze kandi ubwo wasanga waguze ikiro mu bana bangahe mu bana wenda tubare batatu ubundi umuntu w'umugabo n'umudamu agomba kurya nk'ikiro n'inusa akarya kihaza noneho ibaza noneho ibyo biryo bizajya kushya umuhumuro iki we na madamu muba mwabitetse ntunamufasha byibura guhata inuza ahubwo rero gute ahubwo ukajya ugera unagamo akajisho ariko ngewe ibyo nzi mudamu ngo akaranze inyama ajaburira umugabo iya hari akantu bituma ubonjo wenda urimo kureba televiziyo ahita ashyira ku gasane cyangwa urimo kwigisha abana atakira sheri tutarimo amazi ariko nanone se nimba uri kumwe n'ababana uzarya inyama uzayitamira umwana urimo umugabo ni umutware nywa agacupa kawe numara kukanywa utahere igihe cya nyacyo wenda umudamu nimba uri hafi mu kabari araho bita kuri ntara kuri nyirantarengwa cyangwa ribe rimwe ndi nywera muri karitsiye kuko hari abantu badukopa tujya tuvugisha ukuri nywera ahandi ariko ugenda ufate ka gacupa umusigira aho ngaho ni ukubitwa agukope ahubwo nywa ka kandi kari hafi no mu rugo none narangiza ati sheri uri hafi se ishyireho amazi ako kantu umanuka ubugari bugishyushye urye wimanukire urujyane ni gute uzataha saa kumi n'ebyiri umuntu w'umugabo wicarane kumbabura imwe cyangwa se ubwo se kuko ntuzaba ubangamiye umugore mbese ubwo nutaha izo saha uzamenya abana bawe gute nyine hari ukuntu wenda nk'umupapa ataha kare akaganira n'abana akamenya weekend imaze iki cyangwa konje imaze iki ese ubwo umuntu wanyweye agacupa yibuka ko weekend ibaho ahubwo umuntu wanyweye agacupa umuntu ari kumwe n'abana ahubwo umuntu wanyweye agacupa aravuga ati kugira ngo umwana wanjye ejo azabone akazi azige neza abone akazi akigurira yagatashye akajya kumwigisha kandi ibyo mbabwira ni ukuri ukabura bikenewe ukavuga ati reka umwana wanjye kugira ngo atazavumba reka ntahe mfite amayide runaka ukagenda ukamwigisha ubwo rero nimba utashye izo saha nk'umuntu w'umupapa wisomeye akantu gake ariko katazatuma wica akazi ugatahira igihe bakubwira ngo dushyire amazi y'ubugari cyangwa se waje bitarahura sheri utahana umuta mwiza urumva
ukafata gafata ukagashyira umugore cyangwa nako kaje n'umugati w'abantu ariko nk'umugabo umwe igikoma hari indirimbo twagiye tubahimbira kera ngo umugabo umwe igikoma we ntamenye igikomye mu nzu sibyo ako igikoma kiraryoha sinzi impamvu abagabo ahubwo mutakinywa nyine kiraryoha kandi kiryohera abantu ba nyiracyo mbese nk'umugabo umwe igikoma aba yabyaye Use weho ni wakinywe bibaye ngomba kukinywa none ibaza none kubona mucacu fite fite intuzo meze gute ngo nta muntu ujye umwe igikoma yishimye tujye tuvugisha ukuri kereka wenda bo bacyagenewe ariko dufite amakuru yuko ariko yacyaje kubaryohera ni bamwe na bamwe ni bamwe na bamwe muri covid abagabo cyakora narakinyweye narakinyweye cyakawunga urumva nakinyweye cyakawunga ariko noneho urumva ugira gutya mu gihe urimo gushyushya umwotsi urimo kuvamo urumva ukajya wigira gutya utaragisomaho none wasoma ukuva cyagera noneho ugaka inominye umuntu uzanywa igikoma atakanje ni ugukanje iminyano agahanga azambwire ko ibyo mvuga atari ukuri umuntu umwe igikoma kizajya kinywebwa n'ababyeyi kinywebwe n'abamama n'abana n'abagabo bamwe n'abamwe ariko umugabo uzanywa igikoma nyine azajya kinywa agikumbuye adakambije agahanga we azagakambye igikoma nubwo igikoma none se ni he wabonye teremu bateka igikoma barangiza kigishyushye bagashyira muri firigo kugira ngo umuntu azakinywe yishime What's up Rwanda twagarutse kuri Soya TV nkuko mubibona ntago turi twenyine turi kumwe n'abastar babiri ahangaha si ngombwa ko nabavuga mu mazina ariko mana ngira urukundo ruranga izi kazi bona bake yes turi kuri Soya TV mwatangira mwibyibana murakoze cyane sati sana nge ndi umusaza w'umusore kandi byose igihe kimwe ndi umusirimu umusizi uzira gusinda no gusara Mama yake na mama. Nanjye amazina yanjye nitwa Jojo Diaspora nkuko musanzwe mubizi. Jojo Diaspora. Yeah. Diaspora igara amadora. Eh ama pound. Ya madeni bose ndaje mbishye. Pound. Pound. Yellow. Mbese wacheba hose. Yeah. Wacheba hose amafaranga. Muri kijyari na hanga. Eh my god. Acha wewe. Eh eh. Utaneza abajura se. Abajura biki? Muri iminsi ngo bimeze ko muherekeje sege ngendana amabuye nk'atandatu vuga nti mwana nta burya abajura batandatu ntibabaho haza batatu cyangwa bangahe niyo mpamvu wanyitambika ari babe no gutimbura mbafite amabuye buri buye n'umuntu nyamaye nka data ayagendana mu ikote ubu ngubu nuko nasohotse are musa gute ariko rero ikote naryo eh waza tubwire wari guri muri Korea ariko ntago nariguze none muri Korea iyi bita veste koreyane Veste cyangwa se Korean vest. Nanga. Ariko kubera iki nta muntu n'uyu n'umwe mu diaspora araza ngo yambeke agira gutaka ariko basi Uwiteka Mana ishobora warakoze yes, King Mucacu amakuru y'imisi King Mucacu ya amakuru ni meza ntabwo ari incamake ni amakuru asesuye kabisa kandi yisanzuye maze iminsi utagaragara kuri kamera nari maze iminsi ndimo gutegura tumaze iminsi turimo gutegura proje yitwa Kagarara nane izajya ica kuri Kagarara TV filimuz na diaspora yatabaye mahubwo iki kiruko kibundi yafashe indege aravuga ngo iraca natagaragayemo yabagwamo kandi koko ni nko kunyagwa zigahera mubeshyere iki murahere mucyo munuza mucyarabo hakiya mungu Ei, wa mugana. Ariko ntose giregereje uramenye. Nese ntago twakize. Nese ntago twakize. Ariko reka nkubwire. Wemera yuko ubu tuvugana. No mu Bibiliya banditsemo ibintu usanga byambayeho. Urugero. Urabona nk'ubu nge naje nitwa mwarabu. Naje ndu mwarabu. Ngeze hano umuntu uza muri Afrika izuba rirankubita rirambabura. Tashiduka naza nyine. Ariko mu biri hano nari nihebye mvuga se nisubira iwacu ntabwo bazanyemera. Za mu ndirimbo za Salomo haranditse ku umuro igice cya mbere umurongo wa gatanu. Haranditse ngo yemwe bakobwa b'i Yerusalemu mwe. Urumva? Abagabo. Oya ni abakobwa banshinjaga nako banyitiriye. Naje nsa n'abakobwa.
abantu bazi bibiliya baje muri mu ndirimbo za Salomo igice cya mbere umurongo wa gatanu nibasanga ibyo bintu bitanditsemo aho nzaca bazandwe bazarebere bazatubwire muri commentaire niba ko ibyo bintu ariko byanditse nawe ushaka se ufite bibiliya sase ne no wababuwe ngo yababuwe nababuwe n'izuba rya nababuwe n'izuba nabigenzwe n'izuba cyangwa wabuwe n'izuba rya kuvuye cyangwa babuye gacese yakubabuye wewe baje welcome back in Rwanda yego merci beaucoup nangira mu nyitege mudushya twinshi tugiye dutandukanye tugiye kuba hasho idasanzwe nzere ko tuzaniye muri zimwe muri experience wabukuye ku buryo kigukubita no kugira ngo ni nk'ikise ni nk'akabuye wenda gato ariko urubura ryo urwo ruraza pa rugahita rugwa hariye rukaba gasa n'umweru rukaba gasa na garaso garaso ni garaso harya garaso ni garaso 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 ni barafu urabona barafu zazindi bagira bakagirwa zira ziza muri frigo muri frigo yo garaso ni garaso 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 ni umugabo cyangwa se ngo rabyitiranye oya kubera ko yakameruka kwegakera muzazi umutima ubu ngubu amakuru ari hano hanze nagushinja kutarara mu rugo tucupa ntiriva kuma gaspore iki kintu hari ikintu bizihora gusa nanjye amakuru njya numva ngo akunda agacupa bya hatari ahubwo nibyo ariko sirika mbabaza ahubwo iyo mumbaza ngo wenda urugero nanjye reka nkubaze tujye tuvuge wambaje ibibazo byinshi nanjye reka nkubaze hari umugabo unywa inzoga n'utanywa inzoga sibyo uwo mubona ugera ku ntego za buri kimwe ngaho umbwira nanjye ndakubajije nsubize ako buriya bajya bavuga ngo umugabo unywa inzoga ngakunda nyine ngo icyo umugore amubajije cyose ngo arakimubwira namuhakanira ariko umugabo unywa fanta ngo aragigira bya hatari atagigira se no gutanga ngo ushaka ngo kugira umugabo akubwize ukuri uri umudamu ngo urateka neza ibiryo ugatereka hariya ubundi ukamugurira n'akabyeri nyine bitewe n'akanywa ubundi warangiza ngo ukabaza ngo sesheri ngo aho wiriwe ngo byagenze gute ngo arakubwira umva niyo mpamvu bayita mucyura buhoro ngayibaze wacinye umugore we akagutega inzoga ntabwo nabikora agashiduka avuze n'ibyo yakoze hanze yaciye inyuma nk'umugore agahita bivuga ati nyine sheri cya kigore cyarabyambwiye ibi n'ibi kahita bivuga kubera agacupa oya umva nkubwire rata nsibyo ngiye kugubwire n'injoro waraye ngiye kuguha urugero uretse gato ni mu nzu
No, ne narai hanze sindi ntu. Yawo. Niyo ntarara mu nzu yanjye ariko nkaba naraye mu nzu naryamye ntuje. No, umva nyine nkubwire. Unge nange kugura urugero kandi rufatika. Muzaze kwanze iwacu. Urumva mu kabari ntuyemo. Ahantu bose na mu kagari ntuyemo. Hoya muka. Nibyo bintu twavugaga ko yazibesha akavuga no kumugore. Tishere turabona ahantu mvuye kumugore mvuye. Nyine nayo mvuze mu kabari ntuyemo. Urumva ni ukuvuga ngo amakuru bamfataho. Nuko babona ko ndi umuntu w'inyangamugabo mva mu kazi ntahanjya mu rugo iwanjye sibyo ariko ibintu byo kuvuga ngo ibintu byose ngo ninde muntu utanywa inzoga ese bari bagufunga n'umutsi n'umwe wanywe inzoga wasinze ninde munyarwanda utarafungwa noneho bya bindi bavuga ngo ugiye kwaka kazi ubu ngubu tuvugana ngo warafunzwe ngo cyangwa byagenze gute ninde muntu utarafungwa ntawe ntafunzwe bishatse kuvuga ngo ni mwebwe mwicaga amabwiriza muri corona urumva cyaje twa dufungiye mu rugo mwebwe mwaratorokaga murabyumva abantu banje aba bantu ibi bintu ahubwo bazakoranye ni mwebwe mwicaga amabwiriza mukwirakwiza corona hirya no hino nimba bavuga ngo tufungirwe mu rugo tugume mu rugo wowe warangiza ukagira gute cyangwa guma mu karere ariko abanyamakuru twari nakomeye ndakomerwa oya wenda wowe n'uyu se none aneke twafungirwaga mu kagari dutuyemo oya muri koronse inzoga zari se mu kagari ariko nje nitwaye neza cyane nitwaye neza mu bidugudu yatubwira ati king cyane nitwaye neza kubera yuko iryarya iminsi 3 muri 8 inshuro 6 muri stade oya n'ese ntara abantu bafunzwe nako bafashwe hafi inshuro 10 na zingahe n'umwe wo mu murenge wagiye gatatu muri stade n'umwe wo mu murenge rimwe mu murenge ni kane n'isuku kukagari ntago yagiye gufata ibishyimbo ntago oya badufatiraga mu kagari nako mu kabare urumva bakatujyana twishura amabwiriza ariko nabwo nabaga nashutswe bantu banje nabaga nashutswe nk'umuntu utanga inzoga nkanjye ninywera primus ubundi narangiza ukamfata ungeranya nk'umuntu wasinze ngaho ibaze nanda tujye ku mugabo utazi utazinywa kumugabo utazinywa rero urabyumva gute ku mugabo utanywa inzoga njyewe reka nk'umugabo utanywa inzoga bambona nyine gusa nyine ku ruhande rwanjye nta ruba rujya mu fresh ntacyo yica nta nicyo kiza urebye ariko umugabo unywa inzoga ariko barakinyweye muri covid nibwo abagabo bamenye ko igikoma kiryoha yewe mu gitondo kare kare yatangaga umugore kubyuka akajya kureba muri tremus n'umushyushyu z'abagabo bari umushyushyu hariya niho twahise tubona ahubwo ko abadamu babayeho neza cyane kuko twuzinduka tujya mu kazi primus ni byose primus ni byo twishyura oya ntabwo nyamamariza nyinywa kubera ko nyikunda ngibamo amasaka ngibamo ibiryo ibamo byose primus ubundi primus umustaje yagombaga kwandika nane umuntu bari bahaye kwandika yagombaga kwandika tremus ariko niko mbitekereza ntabwo ariko yanditseho primus mu magambo ariko ntekereza ko ari umustajeri bari bazanye bakora ati amacupa yabaye menshi wowe ugiye kujya muri aka kazi kandi tremus icyo gihe primus ijya kuza hari hagezweho tremus za zindi nini z'ababyeyi urumva none harangije ayo kwandikaho ta yata ahita yiburanya ahita ashyiraho pa primus kandi yagombaga kwandikaho tremus ariko nta kibazo tuzayikundira icyo none se urumva bitari byose njyama urumva ngenda ncukumbura bagabo munywa igikoma mbabwiza ukuri uzakinywe uri arya ni kwa kundi bafata ntuza ni serifi niki video kore ntabwo ari video kore ntuza ni serifi ariko washyizemo nari mberetse iPhone kakaboro bakita ngo tuye abakobwa bakunda Snapchat mugabo unywa igikoma nkubwiza ukuri uzafate Snap
ufate igikunuza igikombe wifashe gute none uzarebe no minkanyari uzayibona ari uko usomyeho naho uri kunywa inzoga we agacupa bameze ati sezamana nuko nanu wikankumbuza agacupa uragafata buretse uragafata ukagira gutya hanyuze ukagira gutya kongera ugaterekano ugasubira kuri computer ugatuma ngo nibitekerezo birara nawe rero